asigaye kuguhitana zakwica beti nikimenyimenye ntabwo uri burare muri iyi wakubagire mugazi kakurya n'umugende wawe warenze urumva kurara mu yinzu nuyiraramo menye ko toni ndembwa ese ubundi arara kumujyana akaba mu cyaro amata se y'umwana nzayakura kumuca inyuma ese anamagambo asohotse mu kanwa ke ntago ndi kumwe ntago ndi kumuhimbira kimwe cyo akorero toni nawe ageze naho ibintu byazamukiye toni nawe ageze none aho yasoze mu rugo rwe mwagusa naho yaje ryaradahari ntaje ryaradahari kaho byo mpamvu rero binakubwiye uyu munsi no wanyuma Sechibi wey no wanyuma umbona hano ariko se to reka nkubaze toni buri ubundi ariko reka nkubwire twokwiruga ubundi tunabidiscussingaho cyane toni yari byari byamurangiranye kubera biri abintu yari yangu cyemezo nagifashe ubundi nakuka ntuzongera kumbona hano Ko bizarangira kandi nkakubona uko mbyifuza fanda sha gufata ku mwana ayikubwi fanda wa mama ku mwana ngafataho nesu ubundi ufite zega honda umwana se ku kwihangana ubona nagatutsi kanyenge ndifite ndatsi ndi kumusinziriza kuzo gucyuru cyubunye mu mwana ubundi urunye mu mwana kubera iki kumukwima ariko mufata mu gihe kibi nese kusanzwe twatugiye ugomba urugiye ku mwana ugende gute sinziriza Nyine ndashaka nyine ngo umpe ku mwana nange asinzire mu gituza cyanjye numve kuno mwana asinzira mu gituza cya papa. Hey. Ndingi byo shaka ntakindi. Ntakindi ngiye naringa mbiri. Ikavugije. Nyamara sisinzi byo shaka kugeraho. Oya ubwo fura. Nasoni kuduza kumuna umwana. Kambanze nkubaze ikintu kimwe. Mbanze nkubaze ikintu kimwe. Guki utakishimira ko ngiye ngomba gufata umwana nka se w'umwana. Ngiye umfata umwana nange ngomba gufata umwana mu biganza nkumva uko mberewe. Guki kumufata umwana ukabyangana kubera iki? Ibyo ntabwo cyikibazo ariko urahunguza. Nyine impamvu ni iyihe nyine? N'ubyo reka tugakanguka. Ntabwo tukabimbira neza. Ntuze gucunga ariko ntabwo nari gufata bebe se wowe ugakomeza ugasinzira. Ntabwo bya ntibikunda. Ugomba gusinzira gutyo kugira ngo umutima ngo usinzire neza cyane kuburyo nagiye ndangayizaho kuburyo wankuye aho mwasimbyumve. Ukibona nise uri kumufata wagakwe kubuvuga ngo okay. Wenda ngabo kajyanye na ukaryama ukaryama neza gukibona ise umwana afata umwana wowe ari bubikore peri yuko dusinza wuti nange numva naniwe nari kugira ngo yatimire bitwagakwe kuba tubihariraho nge nawe kwagakwe kuba tubitura ntabwo kuriye gucunga tsinza gatutsi kanyibye nguzi ushaka kumura umwana atarinye mu guhaya nundi bunzi kuza byo nge none wowe ubwise no kuri urumva twagakwe kuba duduhaye mu ntoki nkagenda haracyaba niba ashaka kumva ko nshaka kumva nibiki byateye mu bagore bikiki buse nge nge none ubundi ngiye kujya ngusaba imbabazi kugira ngo mfate kumwana none ubu nkanguka ngasanga umwana we fite n'aryo yimufite nkamukora uri gusanga ndi kumwe nawe mu cyumba wenda ndi no kumubyinisha iyo mukubaza wenda ukangetse nta wafashe ndimo kumubyinisha mu cyumba yajya hese umwana yajya he urabona hari ahandi hantu hose umwana yajya naryamye mufite nkakanguka ngasanga nawe fite nabibazanye ese fofo utekereza ko umakaniye ngo nabafashe ngo urumva nase utekereza ko ari indi migambi utekereza ko ari indi migambi mfite naba naramubuze se naramubuze se kuburyo ucunze tsinzira ukaza gufata umwana aya banza umenye ikintu kimwe umwana agomba kugera mu ntoki z'ababyeyi bose bombi
kuburyo uza kumufata sinziriye eh kuburyo uza kumufata ubu none umwana ahubutse ahanga wambwira ngo umwana uryamye mu ntebe wari kunga uhamye ati genda uryamisha umwana cyangwa se reka mbere na mbere rero kankubwire mbere na mbere mbonye ikibazo ikibazo kibayeho nago wone najya kugufata ntarafata umwana ngomba kubanza ngafata umwana yajya kumva mwumva urumva nubwo mbatsinzire gusa komba mwumva mwumva sinzi ubwo bari kwicara ngaha none iyo wabona giye kugwa niba rizo mufite ukamufata ni soni kankubwire ikintu kimwe ibintu nushaka gusubireho umu mwana mufate nkase nago nzajya ngusaba imbabazi ngewe ngo uje kumumpa ruko nasabye imbabazi mana we subuye umugabo koko none wihaye gukinga icyumba ubu ngubu ndigendera gute buse kuri imyenda yakingiranye ariko byange bikunde ntago gahunda yo kugenda yangipfa imyenda iratose mana we rusi na warampamagaye wi chandaje nyine nawe urebye ndahagera bwije ariko kuberako nagize imbogamizi nako ndabikusobanurira nje wewe tuza mukanda bamfashe imodoka sawura koze use njye kureba ari ruka parwa rwa kongwe kiremeye imyenda nubwitumye ibindi bizaza nyuma kibazo nuko yansanga gerefu bavuba se nagenda meze gutya kira cyaro kimeze kuri baranseka tagukenyeramo gutya cyanzi cyo nubwa nyuma yambonye arazongera kumbona yahereye yaba wagira ngo ndi ingoma z'abaporoso akishira kankisige nubwa ari na ngombwa kalinda ya nansanga sembro kapu rwa kongwe prose akona rwanditse nabiteguye ndarusiga Toni ndagiye kandi ahantu ngiye mutaze kuzongera kumbona n'umunsi n'umwe wantesheje agaciro mu maso y'abandi bantu nta jambo nkigira banyambuye urukundo ruhereza abandi Toni ndagiye najya kwiyahura icyo nzi cyo nuko udateze kuzongera kumbona Ahubwo nakongera kurura muri kata ntibibaho. Nigendere. Bani, cyangwa ukuri. Uri mu karitasi kabisa. Gute se kandi. Mwana uko gongo usohoka nezi ngo ngiye kugurira inzoga ngo usindishe umwe fanta mwana ubu ngubu ntuba banteje ako si kunywa fanta rero ikintu cyabinteye naho urakize nabanje no kubikubwiraho nanagusinyaraho byibuza ndimo ndakwereka gutya sinzi niba wabibona aya cyo uba wamemukiye buri n'isi yose n'ubwo mwana si wambwe cyaje wavuze ati uno mwana ni mu mahaga cupa mita nkwereka gutya sibyo ntago nari ndakubwira ati Nizi ngo wuzuye sinari nzi ibyo urimo urumva kunywa gashoti kamwe katekira mari nk'abagore abandaburije kabisa ubasanya aha kandi nyina ariko ubutase si tu betino uretse twica rupa poros rwose n'urwawe se uzi ibintu ndimo ndareba hano urwa n'indoro reka musomere Toni ndagiye kandi ahantu ngiye ntuteze kuzongera kumbona n'umunsi n'umwe wantesheje agaciro mu maso y'abandi bantu nta jambo nkigira wanyambuye
nta jambo nkigira banze utega amatwi se wanyambuye urukundo uruhereza abandi Tony ndagiye najya kwiyahura icyo nzi nuko udateze kuzongera kumbona Betty. Betty, mugore mwiza. Betty, ntubikore Betty. Nkanga Betty mwagambanye ko agiye kugenda. Siko twajyanye. Ko twajyanye twari kubigambana gute ubuse ko nangiye. Si uramu karita si kuko agiye hehe. Kandi Betty ndamukunda. Genda urebe neza. Nta ntari ntabwo hari. Nse yanditse ibingi bahari. Se yaje asiga nakinguye imana yanjye we. Ese Betty agiye hehe koko? Wagiye kubinda y'abagabo ntazi dise. Nse agiye hehe. Mwana nta gukintu wari uzi koko? Cyangwa ni wanze no wavanze kumwizogasha wambwiye mwana wambwiye kubyagenze. Nese ndakubeshya ngo wimarire iki? Nta kintu narinzi pe. Nse mwana nk'ubu ngubu ni ibiki bimbayeho koko? Yamburiza giye koko. Ukura rigenewe n'uva mukunda n'ubwa nsaza ariko n'urigenewe uvaga mukunda. Cyangwa giye kwa mama Joana. Ose aba yagiye kwa mama Joana. Cyangwa akambira mabanga muziranye wasese wambwije uti yagaza kumusoro. Cyangwa akaba yagiye kwa Nyiraneza. Beti. Ni hano honyine nzi ashobora kujya Beti. Nta handi hano Beti yajya. Beti wazanye telefone ukamuhamagara ukamubaza twumva yagiye. Fani ko ni bibazo. Kwanishije agaciro mu maso y'abandi bantu nta jambo ikugura wanyambuye urukundo urugereza izindi ngaruka z'icyaha sinamutesha agaciro koko. Shimuka hejuru se nawe ubuse uri kumfasha iki? Yagiye atakubwiye hakoze Beti ni ntamubona umukurikire. None se akose ntabwo twajyanye Tony, ntabwo twajyanye koko. Naye ndatunguwe reka najya kwiyahura icyo nzi mu kutatuzi kongera kumbona mana we. Mana ise n'ijuru. Beti ko ntazongera waje Beti koko. Vimbere wabwawe, vimbere genda, tumuka vimbere. Tokabara. Se chibi wey waramemukiye narimbayeho nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe urasenya urandimbuye. Bakunzi ba filime nyarwanda, tukuzaniye filime ije guhindura byinshi muri sinema nyarwanda. Nyumva series Inzu Chris na mama we babamo ni Brenda ibakodeshereza. Brenda akunda Chris, ariko Chris ntabwo agikunda Brenda kuko Brenda ni umukobwa udashobotse. Ni ikirara. Kubera iki? Noneho ibintu tubibyazemye inozo rukundo cyangwa urukundo. Kare kose ntabwo wigeze ubyanga urabyemerera. Rebu ubuzima kwari turimo tubuvuyemo tugeza rebu ukuntu hano hameze. Wowe wigendera ku bintu nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nawe bitewe nuko icyambere cyo ntabwo byemeye. Ku rundi ruhande Mutoni ntashaka Karori. Urabizi ntabwo Karori ngiye nigeze nkundana nawe. Habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basenda mvuge ngo twigeze tumenye. Yesu siko twashakanye nk'urukundo. Mama rege iyo mico ni ya kera ntabwo ubu ngubu kigezweho. Oya bagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukwa. Ngiye se ko nanze kariya byanze bya kera byo gusurana bisanzwe nabwo. Bigeze aho bikomeye. Utangira kubivamo kandi ntabwo byashoboka. Mama ntabwo byakunda. Birahererera he kurikirana ifilme iri guca kuri The Same Blood TV nk'ibisanzwe. Nyarukira y'ubu wa mbere kuyireba kuko akanya tuvugana episode ya mbere yasohotse. Nyumva series ahubwo basi muri aka massage.
Hano se babigenza batese bigenze neza. Bamagerageza bas. Ndumva mfite babigenza gute? Kandi nkubera stresses. Ihangana ariko se kumbona nawe watamutwe nawe akaba yawutangumbira ngenda.